umwanya wo gusenga we umugisha wawe umwanya wo gusenga we umugisha wawe umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we umwanya wo gusenga we umugisha wawe umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we ngukungusenze kose uvisengesho ryanjye umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we umwanya wo gusenga we uvisengesho ryanjye umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we ngukungusenze kose umugisha wawe umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we umwanya wo gusenga we umugisha wawe umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we ngukungusenze mana we uvisengesho umwanya wo gusenga umugisha wawe umwanya wo gusenga we umugisha umwanya wo gusenga umugisha wawe umwanya wo gusenga we uvisengesho umwanya wo gusenga umugisha wawe papa we ngukungusenze kose uvisengesho umwanya wo gusenga umugisha papa we ngukungusenga kose umugisha umwanya wo gusenga umugisha wawe allora muovete con moi
Haleluya. Haleluya. Kuturasenga Imana. Yego. Amen. Visite kalode. Yo, haleluya. Atokuzwe. Iyo abantu bacecetse senti zivuga ukumva Imana. Amen. Amen. Dukora ibintu Tuguru apapire aruhe yicare. Gaho. Namwe makire Imana. Muhagarare kapasiteri azadusengera Imana muri gahunda abantu bari hano mu ruziga ufatane mu biganza Sema wayuta. ariko namwe muhaguruka nubwo mutabyinya nimuve hasi kuko iki gitero tugabye ni igitero cyo mu buryo bwo mu mwuka kandi nta muntu n'umwe kitagirira umumaro nta rugo na rumwe kidatabara nta mubiri w'umuntu nta bwenge nta bitekerezo nta gahunda y'umuntu nimwe bidatabara Imana iratabara kubera ko bikozwe mu mwuka. Mana turagushimiye kubw'iki gikorwa gikomeye ukoze kubw'ubugingo bw'abari hano bose bateranye kubw'imbabazi zawe z'umwuka wera w'Imana waduhaye kugira ngo akore imirimo mu bugingo bwacu. Nibi bishop avuye kutubwiriza tacho wotanga kwa sababu umekuja hekalu, umekuja ndani ya nyumba ya Mungu bila kuongozwa na roho. Ikiwa roho wa Mungu yu ndani yangu, mimi nitacheza kama Daudi, nitaomba kama Danieli. Samani haleluya. Nitanena injili kama Paulo. Falaboni tera minotira rangi. Mwakiri ijambo ry'Imana. Amen. Turaryakiriye. Ngacuranga.
Hallelujah. Bwana sifiwe. Minota ntirarangira. Mureke kuvanga. Please, umuntu uri muri gahunda areke kuvangira ibintu. Please, mwahagurutse mwiyemeje. Kandi niba nta mwuka wera, turabisubiramo nani Kamusoro arabwiriza nyuma.